Hasi shaka kubona iki cyayi ubundi utahira. Sakokwe, sakwe. Erega naje, ndahari. Kandi uraje ushaka kunywa cyinshi kurusha abandi. Si ubundi icyo kiraduhaza? Indabi uzanye amafaranga angahe se? Uzanye angahe? Tanze. Mbese sinatanze desa zanjye? Nose desa ko ari wowe wenyine wayatanze? Kuri ubu ngubu desa zisigaye zitunga umugabo n'umugore n'abana barindwi. Urumva desa? Desa se ntitwaguzemo, ntitwagiye kuvoma? Senkari ntabwo agendeye mu kuvoma, senkari ntabwo agiye ku majyani. Ariko senkari ntabwo agiye ku isukari. Ibyo bibazo ufite. Umukiza Yesu azabikura. Sha, warere byo kuzana umukiza wese nyumva n'ijaki. Reka manze musomere umurongo wa 11. Avuga ati: "Mwebwe abarushye n'abaremerewe, muhumure, Imana irabaruhura." Amena. Kandi abari mu igeto bazava muri gato bajye mu muturirwa. Uziza nyine. Ase ubundi deni ari he? Ko ndeba watetse wenyine, deni ari he? Ntabwo ariwe watetse ejo bundi, si twe yatetse ejo, ni wenyine umunsi wose. Ni njye nawe bagombaga guteka. Sawa. Nijoro umwe Noneho nanjye uteka. Ngiye kubafasha, ngiye kugufasha. Inzu n'ijaki. Ngiye kuzana ijaga, ngiye kuzana ijaga bihanirwa, ariko Ase ubundi waretse tukakinywa, tukinywe n'ubundi. Umva nkubwire sakwe, tukinywe. Waretse tukakinywa, reka tukinywe ubundi tumureke. Kandi mugeni nawe we nawe kare yambwiye ngo tugucure, none nawe ushaka ko tumucure. Siko mutangira mwashire mwamarana, mutangira mwamarana mbitaho. Ngo muncure. Muri ibisambo mwembi. Bundi yongeye Mwangambaniye ngo muncure. None nawe ushaka kumagambana. Ntabwo mukincuza, ndahari. Ahubwo reka Oya, ntabwo nakwemera ko mubana gutya. Abantu mubana muri gito, mujye mu abavandimwe. Sawa. Muzi ko mushaka Nanjye kumushyira. nikiniraga, nanjye nikiniraga. Yaba. Reka nzane ijaga tujye Umuntu ku wese meza. usoma Bibiliya ashaka gucurana. Reka ngende, reka ngende. Reka, urabizi kuri iniga, reka ngende. Shaka kamubwire, kubana na sakwekwe ni ukunyagwa zigahera. Cyahiye se? Umuzi kubara amasaha kuri mariage sha. Hari n'igihe bajyaga bampemba akabari. Ariko kamubwire. Sako kasari. Uzwi rero nawe sakwekwe bagukujeho. Gute se? Yari yagupangiye nk'uko wamupangiye kare. Gute? Ngo tugucure. Araba ataracura n'igikwasi agacure njyewe. Ngo ngaho mbwira. Aheza ubundi. Ijage ngo dushyiremo kano ka mukara. Aya, nuko ahari ngo mwereke umuntu w'umucuzi kandi ibyo ngibyo avuga ngo Tubundi cyo kirimo sakwekwe, genda ugihamagare nawe, genda ugihamagare, ugihamagare. Ni njye n'abacura, ni njye n'abacura. Kanze maze bikesha.